Reka tubashimire mwese kandi tubayikaze abakurikira ibiganiro byo kuri Disciples Fellowship TV mwanya w'ikiganiro mwigishwa nyakuri tuguhayikaze urakoze gufungura iyi TV mani guhumugisha kandi urakoze kubana natwe no mwanya tuganira ijambo ry'Imana tubinyije ibibazo n'ibisubizo hanyuma abantu mwese mukundi ijambo ry'Imana mukabana natwe bifuza gukura mu ijambo ry'Imana bifuza kurushaho kumenya Imana tugasangira tuvuga ko tuvuga bike muri byinshi umuntu yakavuze ku ngingo runaka hanyuma tugasangira iby'Imana ihishuriye iduhishuriye cyangwa se duhaye kumenya natwe kugira ngo turusheho kumenya Imana no kurushaho gusobanukirwa ijambo ry'Imana tuguhaye ikaze rero ndi kumwe na mwene data hano mwarimu Jean Paul muramuzi tuguhaye ikaze murakoze cyane kuza kubana natwe uyu munsi yego namwe murakoze amen tugiye rero kumwakira ntabwo ndi buvuga ibintu byinshi ndabizi ko mu muzi abakurikije ijambo ry'Imana kuri social media kuri YouTube by'umwihariko reka dutangire dushima Imana dusenge duhaye amahirwe yo gusangira ijambo ry'Imana turabizi ko ibyo tuvuga n'inyuguti n'ibindi atari byo bigira umumaro atari byo bihindura atari byo bigira icyo bikora ahubwo umwuka w'Imana ukorera muri ryo ni ushobora kugira icyo ukora mu mutima wawe ndakwinginze rero ubwo ufunguye iyi video ufatanye natwe gusenga Imana hanyuma twinginge umwuka wera kugira ngo arusheho kwinspira ibitekerezo byacu twese kuko icyo twifuza ari ku ijambo ry'Imana ryi imbaraga mu buzima bwacu rikera imbuto ndetse nyinshi kaze katufata umwanya wo gusenga mutiyoboye hanyuma tubone kuvuga icyo tuvuganaho tubone gukomeza karibu gusenga Imana mana data turagushimiye mu izina rya Yesu Kristo tugushimiye ubuntu bukomeye utugiriye tugushimiye ko twebwe twese wabanye natwe turindiye muri iki gihugu turindira mu itorero mu murimo wawe mu miryango yacu no mu ngo zacu twabonye kuboko kwawe kandi tubona kugera neza kwawe mana turagushimiye rero ko utumye tugera no kuri uyu munsi ndetse no muri uyu mwanya w'iki kiganiro kuri TV ngwino bane natwe ngwino twigishe mwuka wera abane natwe kandi abo turi kumwe mwami Imana yacu badukurikiye nabo bafashe nanjye na mwene data udufashe kuboko kwawe kwiza kubane natwe ubuntu bw'Imana n'urukundo rw'Imana no gufashwa n'umwuka wera bikomeze kubana natwe mu izina rya Yesu amen rakoze cyane tugiye rero kuganira uyu munsi twarabivuze ko tuvuga ingingo runaka hanyuma tukabazaho ibibazo bike muri byinshi umuntu ashobora kwibaza tukagerageza kugira icyo tuyivugaho uyu munsi turavuga ku itorero itorero nk'umugeni wa Kristo ariko tuze no kuvuga ku cy'abantu benshi bavugaho ibintu bitandukanye kitwa idini ushize hari abantu twabivuzeho gato mu biganiro byabanje tuvuga ko ari uburyo abantu batekereza Imana turaza kubigarukaho mu buryo butandukanye niyo mpamvu nyina bamenshi turaza kubireba ariko ngira ngo tuze kugaruka ku mwarimu tumubaze kugira ngo bize koroha mbere yuko tuza kuvuga ibindi iyo umuntu avuze idini ni kimwe mu bintu nibaza ko ariye twavuga ngo umuntu ngo arakabura idini cyangwa se umuntu agira idini ushaka kuvuga ibindi mu byukuri ariko reka tuhavuge nk'ahantu abantu bateranira n'ibindi turaza kubigarukaho hanyuma tuvuge no kwitorera ubundi umuntu abyumvise ibi byombi cyarimwe akwiye kumva iki nk'igisobanuro cya buri kimwe hanyuma ariko birumvikana nitumara kumva icyo kimwe gishobora kuvuga mu mboni zacu twebwe tubinyujije mu ijambo ry'Imana birumvikana tunarebe bishobora bitandukana biti ibindi turajya kugenda kubigarukaho nyuma yaho karibu ya murakoze cyane ndumva yaramaze kumvuga nitwa Jean Paul Nzaramba ndumvuga butumwa Imana ibaho umugisha hanyuma dusobanuye idini n'itorero ni ibintu bibiri bitandukanye mbo yarakoresheje wenda idini ego hari abantu bakoresha idini nyine cyane ko nubundi nayo madini nubundi abaho hanyuma akabaho n'itorero ndakuvuga abantu bakunda kuvuga ngo amadini n'amatorero ariko icyo ashatse kuvuga idini nako itorero yarashatse kuvuga ashatse kuvuga nanone itorero nk'umugeni wa Yesu cyangwa se mu bundi buryo nk'umubiri wa Yesu nanone mu bundi busobanuro hanyuma biratandukanye rero biratandukanye icyo nakubwira cyo nuko idini maze nsobanura idini cyangwa se itorero ry'akarere reka mbivuge gutyo rigaragara na hantu n'ubundi abantu b'Imana bahurira ariko tukaba tubizi neza ko abo bantu bahahurira ariko n'ubundi muri ayo madini babitsemo n'ubundi umugeni nanone wa Kristo nicyo bishatse kuvuga mbo iyo abantu bavuze itorero ubona ko n'abantu benshi bakunda kuvuga ngo se usengera he itorero ryawe ni irihe ukumva akubwiye ko ari ADPR
cyangwa akakubwira restoration cyangwa akakubwira n'indi n'indi nandi nandi n'abaporoso mu buryo butandukanye n'abaporoso mu buryo butandukanye ariko biratandukanye uko bibiri ifata itorero mu mvugo ya bibiliya itorero ukuno bibiri bifata itorero nabantu nabantu bahamagawe ego nabantu bahamagawe mu mvugo y'ikigiriki yo byo ni ijambo bita ngo ni ekleziya ekleziya bo abantu bakunda kubikoresha mu ijambo kiliziya iri kiliziya iri ijambo bakunda kuvuga ngo ni kiliziya ariko kiliziya niyo niyo eglise niyo itorero cyangwa ekleziya mu kigiriki ariko nabantu bakuwe mu bandi bari ahantu ariko barahamagarwa barahamagarwa babashirwa ku ruhande ariko bahamagarirwa umurimo runaka wundi w'umwihariko bivuga iki rero bivuga ngo bahamagawe kandi na Yesu kandi bakiriye Yesu umwami n'umukiza kandi bashobora kuba bana kuwe no muri iryo dini banaribagamo baravukiyemo barikoramo n'imirimo yewe bari mazemo n'imyisi myinshi bashobora kuba bamaze muri myaka 20 ariko bakumva umuhamagaro wa Yesu ubahamagarira gukora ikindi kiruta gukora ikidini kuko hari abantu bakora umurimo w'idini ariko badakorera Yesu itorero rero itorero rya Kristo ryahamagariwe gukorera Yesu ariko umurimo nonono w'umwihari kukomeye no guhesha Yesu icyubahiro niwo murimo w'iryo torero niho bitandukanye n'idini idini yo tuvuze idini tuba tuvuze ngo kwa runaka mujya muvana abantu bavuga ngo kwa runaka bakavuga n'izina ngo tugiye kwa runaka iyo vuze rero tugiye kwa runaka muri ya nyangana se mvuga amazina ariko ibyo birabimenyereye hari n'abatanga rwose reference ku cyapa cyo kwa runaka kubera ko ni idini ryo kwa runaka ibyo rero bitandukanye n'itorero ryande rya Yesu naho bitandukanira iyo tuvuze aba batista tukavuga aba DPR tukavuga aba Zion Temple tukavuga aba Assemblée de Dieu ibyo ni itorero rigaragara nitorero rya karere birahabanye cyane n'iyo twakwita itorero ryande rya Yesu niyo difference irimo umwihariko w'itorero rya Yesu nuko batewe kuri Yesu n'abantu biga kugenda nk'uko Yesu agenda nabigishwa nanone kandi ba Yesu wende cyigisho cy'abigishwa bwe tukireke nacyo ni cyigishwa kindi ntacyo bitwaye ino sana bikenera nabyo tuzabivugaho Imana ni ndufasha ariko n'abantu bakurikira Yesu bashaka gusa na Yesu kandi intego yabo no guhesha Yesu icyubahiro yego hanyuma kugira ngo yorohe hari umuntu wibaza ngo ndagira ngo tusiye nabatangira turaza kwishyiramo neza muri musanganya amatsiko umuntu ashobora kwibaza ngo ko itorero rya Kristo umubiri wa Kristo n'abantu batoranyijwe bahamagaye Imana yarobanuye kandi yibarobanuye ibarobanurira mu isi ariko nabaramara ngo babe mu isi yego aha turaza kureba icyo bayikoramo n'ibindi muri rusange ariko ndagira ngo noneho duse nabibaza ubundi umuntu ashobora kwibaza kwanga ariko nge nshobora kuba umubiri wa Kristo urugingo rw'umubiri wa Kristo ariko se nkeneye kuba hahandi muri kuvuga hose yatandukanye sinshobora kubireka nkiberaho ndi wa muntu ukora cyakindi Yesu ampamagarira hahandi nkahihorera nkeneye idini umugambo maguru yego urabona iyo usomye bagaratiya nko mu gice cya mbere yego bagaratiya nko mu gice cya mbere birabigaragaza igice cya mbere guhera ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa gatatu ubona ko Paulo abandikira anabaganiriza ibyo yababwiraga itorero ry'akarere bagumbye kuba barimo kuba mu itorero ry'akarere ntiwabireka kubera ko impamvu niho duhurira nabo bene data bandi kuko ntushobora kwibana wenyine nanone ibingingo zihurira yego niho zihurira wavuze ko turi buze kuza gukomeza kuvuga ibintu byinshi turaza kuvuga nibyo bakumbya kwirinda nubwo baba bari hariye turaza kubivuga ariko warumbaje se ngo ni ngombwa ko mbana nabo yego naba Petero niko byagenze naba Paulo niko byagenze babaga bari kumwe na bene data bandi aho ngaho muri ayo n'ubundi matorero y'akarere ni itorero ry'akarere ariko rifite umugeni wa Yesu aho ngaho ni ngombwa nicyo warumbajeje birumvikana kubera ko wa mugani wanyu niba bigomba kuba umubiri wa Kristo na urugingo ngenyine ngo nihaze nkeneye na bya bindi no guterana nicyo nari ngiye kuvuga iyo usomye abakorinto ba mbere 12 guhera ku murongo wa mbere kugeza ku 31 birabigaragaza impamvu tugomba kubana nabo niho rero turabizamo gute niho nazampana umwuka atanga uburyo zifasha itorero nizadufashiriza rero mu kirere zadufashiriza ahantu runaka twagombye kuba turi buhuri
hanyuma izo mpano z'umwuka ariyo ino safite niyo mfite niyo mwene data wundi na mushiki wanjye wundi yaba afite hanyuma tugafatanyirizamo cyangwa se tugafashanya tukuzuzanya hanyuma tugashigikirana kugira ngo icyo utazi ukimenye icyo ntazi nkimenye cyangwa se ikimana yaguhishuye yego hanyuma ukimenye icyo imana itubwiye ize kukitubwirira hano runaka niyo mpamvu rero kuba muri iyo dini rigaragara muri iyo torero ry'akarere rigaragara si bibi kubana na bene data ni byiza ni ngombwa hari abantu bagira imyumvire rimwe na rimwe baka kubera kubona ibibi bikorerwa hahandi muri ya madini atandukanye turi buze kugarukaho nanone turi kureba uyu muntu uri mu itorero rya Kristo umubiri wa Kristo akwiye kwitondera iki turaza kubireba yego turaza kubireba ariko hari abantu bagira imyumvire bavuga bati kubera ibyo tubona wahi bakamera nk'abahise nk'abatekereza ko kujya yari kujya kwandura ahari bakibwira ko ibyababera byiza ari kwibana kandi hari igihe umuntu akurikira akajya avuga ngo no ngo ntabwo nkwiye kuba hari yakubera ibyo mbona n'ibindi bitandukanye ko byanze bikunze turaza kubibona mu idini habera byinshi kandi bitari nyine bya bindi Kristo cyangwa se ibyitore ibyo nyiritorera ashaka uyu muntu akurikiye video arayifunguye uramubwiye uti birakwiye kugira aho ubarizwa ukagira bene so ukagira bene data ukagira izindi ngingo ukagira abandi bahamagawe nkawe ariko harimo n'abatarahamagawe nkawe birumvikana nabo kuko ufite icyo ugomba kubamurikira kubamarira mushobora kumuha iyihe message ubibwira atari ko no sinkwiye kujya hariya kuko mpabona ibidakwiriye mbona tegeza ko twari buze kuza kubigaruka nkuko wari ubivuze ariko tureze kuza kubivugaho hari ahantu nanone utagombye kujya nabyo turaza kubivuga kubera ko ntabwo aya madini yose n'amatorero yose afite gahunda yo gukorera Imana cyangwa yo kujya mu ijuru hari abandi muranabizi amadini arimo kuvuka nayo yose yaravuze ko azaba menshi ariko muranabizi ko na ya Satani arimo kuvuka nibyo rero turi buvuge ngo turaza kubivuga hasi uko dukomeza tuganira harahuta kwankuraje umuntu kujya araho wamucindege wamucindege ukamubwira ngo mu byukuri ukurikije imyizerere ihari wareka turaza kubigarukaho turaza kubivuga kugira ngo udukurikiye muri iki kiganiro tumuvane mu rungaba ngabo kandi nabyo byumvikane mu byukuri mbo mujya mwumva abantu bavuga ngo hari indirimbo 21 mu gakiza bajya baririmba ngo buri muntu mu itorero ngo abuwejejwe muri iryo mbo oya no hari amadini atagira umugeni wa Yesu yego ndaza kwisobanura kuko hari abantu batekereza ko ngo buri amadini yose ngo afite abageni no hari amadini asenga Satani ntabwo rero ntabwo harimo umugeni kandi yari ndirimbo abantu barayitiranya ngo umuntu umwe ngo mwitorero ngo abuwejejwe muri iryo ni itorero riye ni iringiri twavugaga n'ubundi ni rya Yesu ibi muririmbye n'abanyamwuka baririmbye bayimye indirimbo zo mu gakiza no mu gushimisha ibintu by'amadini ntibabyumvaga bumvaga itorero rya Yesu kuko ni itorero riri umuntu mu itorero rya Yesu abuwejejwe muri iryo torero rya Yesu hari ahantu batategura umugeni hari ahantu Yesu atashyingirwa n'Imana itashyingirwa rwose turaza kubisubiramo turaza kubivuga mu bice byo hepfo ariko abantu bumve ko uyu munsi tutagiye kubakura mu madini barimo nicyo turimo turavuga ariko kandi abantu bumve ko hari abantu bibaza bakavuga ngo ngewe nzibera mu butayu hari nk'abantu twakunze kuganira mu mumenyi ahantu hamwe henshi nayoboye ukumva umuntu arakubwiye ngo ngewe sinateranye ku cyumweru ese kutateranye ngo ngewe ngo nateraniye muri paruwase nkuru akakubwira ngo ni mu butayu ngo ngewe ngo nibera mu butayu ngo ni paruwase ese ahangaha si paruwase yawe ngo reka da mu rusengero ngo ni paruwase ntoya kega dufite paruwase zi ku rwego rwo hejuru mu buvumo no mu butayu ariko iyo ni imyumvire yindi ariko shatse kubabwira ko abantu badashobora kuva mu nsengero barimo ntabwo twaje kubakura mu nsengero murimo ahubwo twaje kubabwira ngo muri urwo rusengero nawe ubwawe ugomba kureba icyo ugomba kuhakorera impamvu reka dufite dukomereza aho ngaho wenda mukomeza kugira ngo tuze kureba ubundi abantu bari mu matorero bifuza kuba umugeni babizi neza cyangwa se bumva mu mitima yabo bemezwa neza ko ari umugeni wa Kristo bakwiye kwitondera iki kubera ko niho bihita bitwerekeza yego bihita bitwerekeza kwibaza ngo niba izo mpungenge zishobora kuba abantu aho bari bakwiye kwitondera iki yego ikintu gikomeye gihari umbwira ijambo ryiza uramwe ngo niba umuntu yumva ko ari umugeni nawe niba unkurikiye kandi ukumva uri umugeni ukumva ko wakurikiye Yesu kandi ukumva ko hari ahantu wavuye n'ahantu Yesu yagushize iyo uri mu itorero ryawe ikintu ucungana nacyo gikomeye ucungana na doctrine iraho hantu ugacungana n'inyigisho zivugirwa aho hantu kuko inyigisho zose zishobora kuba zibusana na bibiliya
iyo uri umugeni abantu babyumve neza nuko abantu benshi babyize abantu bategeza ko umuntu yumva ijambo ry'Imana ruko yagiye kwiga theology cyangwa se ruko yagiye gukora izindi formation runaka kuri bibiliya no iyo umuntu yakijijwe nubwo yabatarize yaganiriye n'Imana mu ijambo ryayo yumva iki Imana igize gute ivuze gukizwa n'iki se innocent gukizwa no kuba umwana w'Imana kuba umwana w'Imana se wa umwana w'Imana utagandira na so ntago byakunda iyo uganira na so rero nimuvuga butumwa hagarara imbere yawe ukumva ukumva iyabeshye uramwumva iyabicuritse urabyumva urabyumva cyane kobera ko numwuka kuko urumva kubumwe kuba mwitorero harimo ibintu byinshi harimo no kubyarwa bwa kabiri harimo cyo bita no kubyarwa numwuka nase iyo wabyawe numwuka numwuka abaganira nawe uranahishurirwa warakira ubundi buzima ikintu gikomeye rero abantu bari bakuri kwitondera kandi gikomeye ni ibintu ahantu nubona ibi bintu ahantu sengera inyigisho zipfuye inyigisho zikunda kuvuga ibitangaza gusa nimuze turabakoraho muragira gute inyigisho zishobora kujyana abantu ngo zibageze ku musaraba inyigisho zijyana abantu nizibajyane mu ijuru inyigisho zibazerereza mu isi gusa zibazerereza mu isi zibageza muri Amerika zikabakuraho zikabajyana Australia zikabafata ku buryo umuntu afatika inyigisho zumva bavuze ngo nimuzane ibitambo nimuzane tubakureho umwaku ibyo bintu nubitindamo kandi ukabona umubishop wawe cyangwa umupasteri wawe cyangwa umurevera wawe nibyo bintu yagiyemo gusa uzatushyiramo point d'interrogation utangira ubaze Yesu ngo aha hantu nkwiye kwihimuka cyangwa uzaba imbaraga zo kubahindura niba rero ntambaraga zo kubahindura uzahava cyangwa inyigisho zikubwira ngo nimuzane amaturo abakuraho umwaku oya uzaveyo kugura agakiza oya urumva ariko imva zana amaturo gukuraho karande ntabaho kuko bibiliya ayo maturo ntiyavuga ibyo rero iyo ikintu ugomba gucongana nacyo nicyo warumbaje ngo niki abantu bakwiye kwitondera ibyo bintu kubera ko inyigisho zifite icyo zivuze ku buzima bw'umuntu no ku myizerere y'umuntu niyo mpamvu cyane ko kwizera kuzanwa no kumva no kumva iki urakoze cyane nicyo kintu bari bakwiriye kwitondera cyane uburyo ikindi cyo kwitondera vision y'umuyobozi mukuru w'iryo dini no kubanza kuvuga uyu muntu mu by'ukuri atujyanye iyo rero ufite umwuka w'Imana umenya uburiganya bwe ukamenya n'ubucakura bwe bwose iyo umwuka w'Imana ari kumwe nawe ariko kugira ngo wenda mbe bref cyangwa se mvuge muri make ikintu cyo kwitondera muri ayo madini n'amatorero ni icyo kintu cy'uburyo umuntu abwira abantu aba uramureba uko bavanga ibi bintu eske birakwiriye ibyo nicyo kintu cyo kwitondera cyane Imana ibaho umugisha urakoze cyane hari ibintu twita mu itangazamakuru twita editorial line umurongo w'igitangazamakuru yego ukagiye ko abangaho bavuga iby'ubucuruzi yego aba bavuga politiki yego aba bavuga iyobokamana umuntu ashobora kuza hano kuri iyi TV akavuga ngo abangaho umurongo wabo editorial line nivuga butumwa ku buryo umuntu inkuru yose akoze n'icyo akoze cyose abagomba kwiyeranza akerekeza kugira ngo umuntu akwiye kwitonda nimwe narimo kwibaza ngo umurongo editorial line y'aha hantu uvuze akantu keza intego nkuru yego umwuka uri inyuma y'ibikorerwa aha kandi attention innocent hari umuntu atangira intego nkuru ari kubajyana mu ijuru ariko byagira hagati ukabona yarataye ibyo ni ibintu n'ikintu gikomeye nabita gute abigishwa cyangwa se abayoboke bayo madini n'abayoboke bayo madini ni ikintu bakwiye kwitondera kuvuga ngo aba bantu uyu muntu nubwo yagize intege nkeya ariko intego iracyari yayindi ni ukucungana nacyo icyo ni cyo kintu cyo kwitondera cya mbere aho urakunda kumbaza ese ko watubwirije kuri YouTube nzasengereye njyewe ikintu nakubwira ngo njyewe wowe ubanze ujya aha hari umuntu uri Burundi yarabikoze ajya aha hanyuma arambwira ngo aho nabonye naha arahambwira ndambwira sawa niba umwuka w'Imana kwemeza kuhaba arambwira ngo bose ntabwo bajya bambesha baranyigisha nkumva vraiment nkumva sawa nibyo kuko hari abantu bakwigisha rwose ukabona intego si ya Yesu yego reka dukomeze ibise ntibyaba bituganisha aho umuntu ashobora kwibaza ngo nta hantu bigaragara neza ko idini ryaba rigongana n'itorero mu mikorere n'imigenzereze bikaba bishobora kuyobya abarimo kubyanze bikunze idini ricumbikiye itorero
uko bigaragara yego yego idini rya ricumbikiye kandi umuntu ugucumbikiye ushobora kureba nabi rimwe na rimwe ashobora kukugaburira ibyo utatekereza ashobora kukuraza aho udatekereza ashobora kukwambika uburyo udatekereza iyo mpamvu nibaza kukwiye kwitonda kurushaho noneho nk'umwigisha muri rusange ndavuga mwebwe ntabwo mubona ko idini rishobora kugongana n'itorero mu migenzereze yaryo bikagira ingaruka mbi ku mibereho y'umukristo ari nabyo bimwe tubona mu buzima busanzwe mu byo twirirwa tureba muri iyi si yacu cyangwa se bituzengurutse yego urumva niba hari abantu bagomba kubaho bashishoza cyane no umuntu witwa umugeni wa Yesu niba hari umuntu akwiye kubaho ashishoza no umugeni wa Yesu ibyo uvuze ntibishobora kubura nibyo bintu ahubwo biriho nta kuntu ibintu bibiri bifite intego zitandukanye bitagongana bitagirana amakimbirane bidashora ni nk'ijuru n'isi idini n'itorero intego zabo zombi zirahabanye azaheruka kuvuga turi mu kiganiro hano ngo itorero ni igitekerezo cy'Imana idini ni igitekerezo cy'abantu urakoze ni ibintu bihabanye cyane birahabanye cyane ntabwo rero byareka kugongana kuko urumva itorero rifite umwami waryo hari ibyo ribwira ariko idini ishobora kuba umukozi w'isi cyangwa se umukozi ubitekerezo byinshi biyoboye isi urumva rero birahabanye kuko idini hari amahame ishobora kwemera ariko uri mu itorero rya Yesu atakwemera ibyo rero ntago byareka nk'urugero turi kumwe mu nzu ukaba wemera ibi nanjye nemera ibi ntidushobora kureka kugongana nubwo waba ucumbikiye wambwira ngo uyu munsi uraryibi hanyuma nkakubwira ngo ngewe ukurikije igihe cy'igifu cyanjye kimeze icyo sindi bubirye kubwira ngo uyu munsi uraryamaho ukurikije igihe ukuntu umeze uyu munsi sindi buryamaho niko rero umugeni mu itorero nako mu idini abameze igihe cyose bashaka kumutsikamishiriza ibintu akabwira ko igihe ibintu sindi bugire gute sindi bubyemere abafite amajwi abiri afite amajwi y'idini ariko afite n'amajwi ya Yesu umugeni mwiza rero wa Yesu yumvira uwo mukoye kubera ko urumva dutegereje uwo mugeni wa Yesu uri mu idini ategereje ubukwe buzaba kuko yarakowe hari amabwiriza rero afite hari ibyo yahawe agomba kwitondera ariko rero mbo idini yo kubera ko urumva nta kindi idini kiro inshono nyinshi bivuga ngo turashaka abayoboke turashaka abantu benshi kandi idini kandi amadini kandi akagira n'ibindi bibagora na madini aba mu bihugu nanone kandi ibihugu nabyo bikagira amategeko abiranga bakuvuga ngo noneho mwebwe kubera ko mukorera kuri ubu butaka bw'iki gihugu hari ibi nibi noneho warundi uri mu itorero akavuga ngo nubwo ariko ubu butaka muvuga ngiye ubwo butaka turahari ubundi butaka natwe tugize gute natwe dutegereje ugasanga rero ni abantu bafite ibitekerezo bigize gute bihabanye hari n'igihe bakubwira kugira ngo noneho rero muba muri iki gihugu mwadini imwe hari ibi igihugu cyashyizeho ibi nibi nk'urugero hari ibihugu bishobora kuvuga ngo mbo ubu ngubu twemeye gukuramo inda gutyo direct noneho rero amadini akavuga ngo ubundi ni hahandi dukorera muri iki gihugu ibyo bintu byose bakagera gute bakabiramya ariko wundi uri mu itorero akababwira reka da barababeshye ngewe nyiri umwami wanjye nuko ngewe bagize gute ambwira usanga rero amadini akunda kuba yaba abakozi b'isi cyangwa se bakaba abakozi b'amareta amwe n'amwe ariko umunyetorero we abavuga ngo ngewe bosi wanjye mukuru ninde ni Yesu numva rero barahabanye kugongana rero icyiro nyinshi bikunze kuba biriho meme n'aba bayobozi b'amadini bakunda kuba bagongana n'abakristo bamwe na bamwe kuri kudakora ibi akamubwira ngo ngewe pasiteri ibi sinshobora kubikora kubera ko ngewe umwami wanjye ntagize gute ntabinyemerera ni ngombwa barakungana hari ikindi rimwe na rimwe byanze bikunze umuyoboro cyangwa se kataloge icyo itorero rigenderaho ni ijambo ry'Imana yego ariko byanze bikunze idini naryo rishobora gushyiraho imirongo yaryo hari igihe ndibaza ko iki ngiki umuntu yakibonera n'ingero zitari nkeya umuntu ashatse kujya uretse ko umuntu adashaka kuvuga ngo ahanaha cyangwa iki n'iki ariko hari igihe abantu bashobora kuba abantu bitwararika cyane imihango ya kidini no kurenza ko bitwararika iki ijambo ry'Imana rivuga cyangwa no kumva icyo umwuka avugana nabo nk'uko mwabivugaga cyangwa se nyine wabakoye avugana nabo rimwe na rimwe ukaba hari n'ubwo ushobora kumvugira idini nabi nkakugwa nabi kuruta uko wavuga Yesu nabi yego ibi ntabwo ntimubihura ntimubibona muri rusange mutekereza ko bifite umuzihe muri rusange cyangwa se bikomoka biva kuki umuntu aravuga ko yajya mu ijuru abarizwa ahantu runaka ariko iyo uhavuze nabi wenda wavuga nabi Yesu ariko ukamurekera cya kintu kiwe
igisubizo kirimo ntabwo ari kirekire na nokubera inyungu umuntu nokubera inyungu bafite ahantu ku idini eh kubera ko urumva hari umuntu mbore ka tubivuge gutya hari umuntu idini ayikora ariko harimo undi muteguro abantu benshi badashobora kubona nange ntabona n'umuyoboke w'iryo torero adashobora kugira gute adashobora kubona kwivuga nabi ari kwikizina eh ari nko kumukorera ikisi ari nko kumwikira isoko eh rero kumwikira isoko bikaba ikintu ashobora kukurwanya ahubwira ngo yemere kwidiniye uyikira isoko yakurwanya akaba yavuze ngo uwo Yesu wese so baramubona ko igiteka ryose babona ngewe ari ngewe baza bagana ari ngewe ubabwira uwo Yesu Yesu batamubonane ndeka ntagaragara uko yagaragara kose nabi hagaciro ariko wowe izina ry'idini rye nirigire gute ntiryangirike ariko abo batekereje ibintu byinshi ari buhombe nico kintu anije abantu batitonze idini rishobora kubahagarara hagati na Yesu yego bikabakingereza oya ni ibintu byumvikana kubera ko urumva kandi birumvikana iyo idini yamaze kuza imbere yawe iguhisha Yesu iguhisha Yesu Yesu ugahituma ubura kubera ko idini ari wabanje kugira gute ari wabanje kwakira niyo mpamvu tubwira n'abantu baduteza amatwi abantu bakizwa bashaka gukizwa bashaka gukurikira Yesu wirinda kubanza kwinjira hari ukuntu abantu bakira idini ariko ugasaga Yesu bageze gute baramubuze ariko bamaje kwakira iki imihango y'idini cyangwa se bagakurira muri iyo dini ugasanga abantu bakuranye idini ariko Yesu ntibigeze bagira gute ntibigeze bamumenya kuko kumenya Yesu nabyo ni ikindi kintu hanyuma icyo bivuze kumenya Yesu n'uwamenye Yesu ufite n'uwamenye Yesu hari bimuranga niyo mpamvu nkubwira ngo rero hari umuntu ushobora guhangana kuri icyo kibazo warubajije cyangwa se kuri iyo jambo waruvuze hari umuntu ushobora guhangana abashaka yuko idini yigaragara neza ntiyangirike kubera impamvu runaka kugira ngo atagire ibyabura ari amafaranga ari cyo cyubahiro ari iyo izina rye kuko urumva ushobora gusenya izina ukagushenya ibintu byinshi ukabumusenyeye ibintu byinshi ukabumusenyeye finance maziwe ibintu byinshi n'abantu uwo mugati ukabura uwo mubujije kubera ko urumva agomba kukurwanya nyine kubera ko idini ye wayivuze nabi ariko igisubizo nicyo nuko abantu babarengera imbehe zabo nta bindi reka none tugaruke gatoya ngira ngo turaza kureba muri rusange ibingibi ngira ngo turebe iyo ubukristo ni ikibazo uyu munsi ishusho hari indirimbo tujya turirimba ivuga ngo yewe kintu cyazanye ibice muri ryo kikarisuzuguza abantu bataririmo indirimbo ijana na mirongo icyenda n'umunani gushimisha yego rimwe na rimwe iyo tuvuga ubukristo ndagira ngo duse n'abagaruka noneho kuri rya torero by'umwihariko hirya tube tuhavuye cyane ko nicyo kidushikitu gifite agaciro kurenza ibindi iyo abantu babivuga hari igihe ubwira umuntu ibya Yesu cyangwa se wamubwira utari ko dukwiye kubaho dutya ukwiye gukizwa ukwiye guhinduka ukabona afite isura mbi y'ubukristo ukabona afite isura mbi ubwo ndavuga ukabona afite isura mbi y'ubukristo rimwe na rimwe ukabona kubimubwira bimeze nk'aho ashaka kukubwira ngo nyereka icyo ndusha nibura mbona uko nza aho ngaho ndagira ngo mutange message iyo ndavuga ngo irambuye sinyicamo cyane message umuntu ni umukristo akurikiye video ndanabizi ko abantu benshi bakurikira ibiganiro nk'ibi by'ijambo ry'Imana rishobora kuvuga rimwe na rimwe kukuri n'abantu bakunda nyine yego ndagira ngo mutange message nyiti ijya kuba irambuyemo ubutumwa umuntu umukoro wacu twebwe abantu bavuga ngo turi itorero rya Kristo kuri iyo shusho kuri iyo sura kuri icyo kintu ukwiye kuba wowe ndavuga ngo mwitange mu ntero zirambuye urabona umukristo ikintu gikomeye yagombye gutekereza turi muri iki kiganiro kubera ko urabona twagize ikibazo cy'abantu turavanze kandi iyo ukora ibintu byananiye abandi ugaragara nabi imbere yabo kubera ko urimo urakora ibintu byo ku rwego bo batariho urabona ni nka wa mwana w'umuhanga ushobora kubana n'abandi muri classe akaba yagira ikibazo bakamwanga kubera ko igihe cyose abarusha igihe cyose hari igihe ushobora kuba muri korali mu by'ukuri ugerageza muri korali
ukaba umwanzi w'abantu benshi kandi urugero rurahari Yesu yigeze abwira abantu arababwira ngo ntabwo umugaragara utashebuje nukuri Yesu yabanye n'abafarisayo yabanye n'abafarisayo abana n'abatambyi kubana nabo birabagora nukuri kubana nawe kubana kumubona byarabagoye yego yarabajenaga yaratandukanye cyane kuko ibyo bavugaga nibyo yavugaga byari bihabanye n'idini yabo nicyo bashakaga byari bihabanye yaranatambukaga bakagira nk'ikirungurira niko nabivuga yavuga bakumva yaceceka abantu bamugana bakumva babakurura urabe koko bigeze bana muvuga ngo bigihe basase imyenda arimo kwinjira muri Yerusalemu baravuze ngo ni muceceke arababwira ngo ariko abantu ubwo baceceka amabuye ya nabivuga ariko urumva ko bari bagize ishari ry'uburyo abantu barimo kumwakira n'uburyo bamusanga nicyo icyo rero waruvuze ngo aba bakristo bagerageza aba bakristo bari muri abo bantu reka mbabwire ikintu gikomeye bagombye gukora bakomeze guhamya yego bakomeze mbona iko navuga twese dukomeze guhamya kuko urumva hari ibintu bishobora tudashobora kureka ni ukukomeza guhamya kubera ko nicyo naba Petero bakoze ba Petero arije babuzaga ngo ni muceceke ahubwo bo bagakomeza bakagira gute bakavuga nicyo kintu umuntu uzi Yesu umuntu cyangwa se umuntu ugerageza gukora imirimo myiza y'Imana mu bantu badashaka kubikora neza nta kindi kimuntu agombye gukora ni ugukomeza kumuhamya kugira ngo icyubahiro cya Yesu ahanari kitabura nicyo kintu uri muri classe uri ku ishuri uri cyangwa se uri mu kazi uri hirya no hino ku isi ahantu hose mu service yose turimo nta kindi kintu Yesu aguhamagarira ni ukumuhamya byanga byakunda kuko urumva abantu ntabwo babishaka yuko ugaragara neza nawe ikintu wagombye gukora ni ukomeza kugaragara neza ugaragaza icyubahiro cya Yesu ahantu uri sinzi wanyunganira ntabwo mbizi neza ko naba nagusubije neza ariko warumeze ngo aba bantu bakora iki siko warumbajije nicyo warumbajije ngo aba bantu bakora iki nta kindi ni uguhamya kandi guhamya si ukuvuga oya guhamya ni ukubaho kandi guhamya ni ibikorwa ntabwo wibuka ibaburoni fatire Babuloni bari mu kidini kindi kibaburoni ariko gikomeye nacyo gifite imbaraga zikomeye mwabwanamwe nimwege mudashobora gufukama nimwege mudashobora mukibaya dura byibuka nta kindi bakoze baravuze ngo twebwe ntabwo turi buramye abakristo beza rero ibi ni siyo sirimo kuramye umukristo mwiza abitera umugongo niko kazi ibindi muri class amafuti yo mu kazi kwakunda abandi biba amafuti yo ma service yose abamo nta kintu mu Kristo mwiza akomeza gukora kubera ko urumva n'abantu bari mu rujijo ndagira ngo turaza kwigaruka abantu bari mu rujijo barimo bareza ibintu by'amatorero ni ibiki ariko nta kindi gishobora gutuma itorero rigira isura no guhamya kwacu kubera ko ba Paul iyo badahamye ibintu by'ubukristo byari kurangira ba Petero iyo badahamye ibintu by'ubukristo byari kuzima nta kindi rero twebwe Yesu yadusigarije nta kindi Yesu atubitsemo nta kindi no kugira ngo dukomeze duhamye ahantu hatagaragara imbaraga z'Imana ahantu hatavugwa Yesu byibura iryo tara byibura ako kanyenyeri kamwe mu gihugu urimo nanjye ahondi Yesu dukomeze tumuhamye kandi kumuhamya nababwiye ko atari ukujya kuririmba umuntu yafate umusaraba ashire hano ku ikoti ngo yumve ko ariko guhamya Yesu oya tumuhamirisha imirimo myiza kuko Yesu yatubwiye ngo turumunyuwi wisi turi umucyo wisi yavuze ngo turi amatabaza yavuze ngo turi umudugudu ububatse ku mpinga y'umusozi abantu bose bakomeze bareba imirimo yacu myiza kugira ngo badukikije bahere ko bahimbaze data wo mu ijuru nta kindi ni ukumaramariza gukora imirimo myiza kandi tukareka kuba abantu b'amagambo kuko ubukristo si amagambo ubukristo ni uburyo umuntu abaho kandi ugafata bibiliya ukayihuza n'ubuzima bwawe bwa buri munsi ukajya mu kazi kawe ukafata bibiliya ariko ko ni muri aka kazi ko ndimo gucuruza bibiliya ivuga iki ku bacuruzi ugahita ufata rero ubucuruzi bwawe ukabuhuza na bibiliya ko ndi muri serivisi ko ndi muri leta bibiliya ivuga iki ku bakozi ba leta ugafata akazi ukora ukagahuza na bibiliya imirimo yawe ukabihuza n'ibyo Yesu yagize gute n'ibyo Yesu yatubwiye abo nibo banyitorero rero bavuguruza imirimo yose y'umwijima hari abantu bibaza ndahita mvuga ikibazo kigufi cyane ngo se birashoboka ibyo bintu tuvuze birashoboka kuko hari abantu bameze hari igihe umuntu agira tujye dukunda kuvuga ngo iyo umuntu atinze mu mwijima urabona ahantu turi haraka ukizimya umuntu bakimuzimirizaho uhita uhuzagurika uhita wibaza uko wasohoka mwaho ngaho ibintu byose ukabibura
ibikezikezi bikaza mu maso iyo uko akanya kagenda gashirura aho hantu bo mwijima utangira kugira ibintu ubona ariko mwijima ni wawundi ni kibazo gusa cyakanya umazemo nuko uhamenyereye nuko wamenyereye none bikaza kurangira usa rutangiye kureba uko umwanya ugenda ushira ushobora kumaramo nk'isaha ibintu byose uri kubibona oya ukamenya ngo ninzira ni ah voilà ukabona huca ariko bakizimya bagikoza harakabaka ukamenya ngo n'ikintu kiraha kandi hatabona hatabona kuko wamenyereye kubera ko uhamenyereye hari igihe rero abantu baba huru ubwo buzima mu bwinjiye hano utamenyereye n'urugero winjiye hano utamenyereye kuko yije damenyere ashobora kumenya kandagira cyane ariko wowe ntumenyere kuko rako yahamenyere ubu hari abantu mitoro bazoba kandagira hari gere no mu mwijima ariko bigeze noneho bwa buzima tukagerageje tukabyakira tukabihuza na bya bindi byacu bwa kenshi ariko ni idini riri kuzenguruka aho hantu kuko ryo kenshi ntiri nakora kuri ibyo bintu byacu umutungo wacu dufatanyije ni idini tugomba kurera tukawubanira neza ni ndakorwaho ni ibintu byacu naryo tugomba kubana nabyo ariko kandi birimo biragongana na wa muntu w'imbere Yesu ari gutegura kugira ngo azumve impanda noneho icyo mvuga ni iki birashoboka kwiyopoza yego kuri bya bintu byose turi kuvuga mu byukuri umuntu agasohoka muri ako kajagari agakora ibyo bintu tuvuze yego urumva warumbaje ngo umujamo rigufi mu kibazo kigufi birashoboka reka mbwire abantu bahari birashoboka dufite ingero n'ukuri innocent hari igihe tubyakira hari ibintu waciyemo kuri secondaire hari ibintu waciyemo kuri kaminuza mu byukuri hari ubuzima wabayemo abandi babayemo utabayemo njyewe izo ngero ndazifite kuri njyewe apana ku wundi kuri njyewe hari ingero naciyemo ndi muri classe ndi mu kazi nkabona umuntu atwaye iki ariko nkabona sindi bugitware twabanye n'abantu bakopera muri classe tudakopera ubwo n'ubuzima ubwo n'urugero rutoya wenda ariko nshatse kubabwira iko bishoboka birashoboka kandi nje nabonye bo ntigeze mbivugana n'abantu baranseka nje nize n'ishuri rya theology ariko nkabona abantu bakopera no muri theology nkibaza ruko abantu bamenyera ibintu nibaza ariko umuntu aza no kwiga bibiliya nabwo akiba amanota ni ibintu bikomeye noneho nibaza kugira gute ngo ibyo bintu birashoboka pe none se reka nkwereke kandi tubifatireho urugero niba Daniel yaravuze ngo ngiye sindi bugusenge ino sura tekereza iki uratekereza ko isi Daniel yabayemo si yubamo uri gutekereza ngo Imana yamuremye si yakuremye uri gutekereza ngo Imana akorera si ukorera uri gutekereza iki samaze avukira icyenda si wavukiye uri gutekereza ngo imbaraga zari zimurimo sizo ihereza bera ibyo rero ibyo bintu birashoboka niba umuntu nka Saduraka yarabayeho mwisi niba Daniel yarabayeho mwisi niba Paul yarabayeho mwisi ugeze ubwo ajya mu rukiko akaburana abantu bamubwira ngo bamuburanye ngo yavuze umuzuka akababwira ngo nabi ndabihamije umuzuka urahari kandi abantu bazazuka akabihamya ugeze ubwo bamwica bakamuca umutwe usane ngo niba ibyo bintu bene data batubanjirije baragerageje gukiranuka bakezwa bakaba abantu bazima bakaba abakristo beza n'uyu munsi Yesu afite abakristo beza ku ibyo bintu narimvuze twari dusobanuye twembi ubwo buzima rwose burashoboka bwo kuba umukristo mwiza gusisi ntiyagukunda yiteguye kukwibona uya ntiyanakwakira ntago wayikomangira ngo iguhe ikaze ntiwayisaba ngo iguhe rwose ushobora no kuburabura rwose ukaburabura rwose ibi bintu inzara ikakwica birashoboka ukabaho nabi kubera ko mva ahantu uri kumange ni ikigoryi muri famiye yawe bakagujugunya bakakwirukana bas Yesu yarabivuze n'ubundi sinazanywe no kuzana amahoro mwisi yarabivuze muri Matayo sinazanywe n'amahoro mwisi inaje gutanya umwana na nyirabukwe ni mukazana na nyirabukwe mama na papa akabatandukanye gufata umuhungu n'umuhungu nasi kukizwa neza bishobora kumutandukanya ibintu biyo birashoboka rero umuntu akemera uwo mukobwa ijana n'umunani se yakoze iki yaravuze ngo ngende umukristo ijana n'umunani nzahora ndiwe mu bintu byose ngeze yaravuze ngo naho igihugu cyose cyagira gute cyanseka urana umwana w'umukobwa yarabishoboye kandi yarakijijwe aba Joseph warabishoboye hari ibintu bishoboka rero ibyo kuba umukristo mwiza birashoboka turi muri societe kandi y'ibyaha kuba umukristo mwiza birashoboka yego hari igihe ahubwo nibaza ko dukenera ku isi twakira itwumva hari igihe dushaka ku isi twumva itwakira cyangwa se tujera donc yemera ko ibyo bintu nabyo bishoboka ngo itworohereze mu yandi magambo ni ikibazo ariko ibyo nabyo ni ikibazo urumva ni ikibazo cy'uko wenda umuntu yatega amatwi isi urumva isi nkawe imubembereza uranyumva neza cyangwa yakora n'ikibi akakubwira ngo n'ubundi ni ngombwa ubutagikoze se ubundi byagenda bite
utagutagikoze icyo kibi ahubwo se waburinde mwisi waba utagira gute udakora ikibi ariko sibyo ntabwo ari byo ahubwo umuntu ashobora kuba no mwisi adakora n'ikibi kandi birashoboka byose kandi birashoboka kandi byose tubishobozwa rega na Kristo uduhereza imbaraga niwe niwe udushoboza kandi ngiye rega innocent ibi bimavu bishoboka ntago tubivugiye mu kirere ngo birashoboka gusa nti tubishobora kubera ko turi mu matorero nti tubishobora kubera ko wenda twize bibilia nti tubishobora kubera ko turi mu makorari ahubwo tubishobora gusa kubera ko turi muri Yesu nibwo byashoboka kugira ngo abantu bari hano batabyumva gusa ngo ashobora kuza gusa ngo ahushe Yesu ngo yumve ko azabishobora nti byakunda utari muri Yesu ibi bishoboka mu gihe wakiri Yesu umwami n'iki no mukiza Yesu agumujije Yesu abishoborera muri twe yego yego